Noneho reka nze nkwereke, ngiye kumutereta bwa mbere na nyuma ariko mite numva akantu keza agiye kumbwira. Vuga ngo ugiye kumutereta ubundi tumutwara. Bitarata chérie. Ndashirira umutima washizemo amaraso. Ubundi mushiki wacu ni umwana mwiza, agira imitoma, ingi ni imitoma yiwe. Ahubwo se rata wumva rata nkubwire muko. Akoroka mu giti cya avoka gifite metero 100. Ibi kagahanga umusatsi urimo n'amenyo byose ntagire na kimwe usigarana. Reka mbwire, ngenda nkubwire. Ako siba. Ako mubwire se. Okay. Ariko rero nawe. Sibwa tuzibishije twese tugahita tuziba. Rono. Bande ndakubaza. Akuzira aho ngaho. Mbanze ngo basi ikintu kimwe biratangiye. Nkawe yo wifata. Wowe na kiriya gicucu ngo ni na Joa, kubundi na Joa rero mukifata. Mukancuka ngo murimo muranyigisha gutereta. Bakankubita kuri bakamvuna umugongo. Mwumva nta soni mufite. Nta mugongo ureka nkubwire. Wowe umuntu akugira inama kumva ko ari ya fake. Kuriya niko gutereta bya nyabyo. Wowe urambwira ngo gutereta bya nyabyo. Ukahita ubwira uti genda uhite uhobera umukobwa mugihura. Ibyo bintu bibaho. Ahubwo se ubundi wowe ngaho wowe ntabwo ndi kuvugana nawe. Ugabanya utugambo. Ako se wagira umukushi wagira akabakugira inama. Ako nagirwa inama ntabwo nagirwa n'ikintu n'iki ngiki cyambaye ibigofero nk'iby'abasaza, niba kitaraterese niba cyaraterese. Ni umugabo niba ari umugabo washakaga baramubonye, ibyo byararangiye. Genda ku kibazo cyanjye ngomba kugirwa inama n'umusore uri gutereta muri iyi viziyo. Ubwenge bwawe buracuritse neza neza. Umusore urabona atari umuhungu. Niba ari umuhungu urabona atari se muhungu nyine. Umwana wa Kagabo. Umenye aha njye ntabwo nakumenyera kuko sinjya menyera utuntu tugufi. Nanjye sinjya menyerwa n'utuntu tw'inziyo. Nako biratangiye reka manze ngo ubundi iki kinyamunjondorwa ikintu kidafite ubwenge wagira ngo ni igihekane. Wowe gikwiye he? Ahubwo duhuye nagushaka. Nanjye kugushaka ngakugira inama. Agirwa inama bakakugira inama yo gushakana n'ihene wa mbesire. Iyi nyanga ufikangira inama. Ngaho ngira inama twumve. Okay, reka nkubwire none tekinike ya mbere. Ugihura n'umukobwa niba yambaye ijipo hita umanura cyangwa ipantaro hita umanura ukuramo. Ubundi iyo ni tekinike ya mbere ugenda akoresha. Kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Garuka hano. Ibyo bintu uvuga ndi bugende nkahita nkora. Tugende wowe ubikore maze ubundi nanjye ngufatireho uri. Icyamamare barakuzi. Barakuzi nk'igiceri. Mujye muceceka mubanze mutege mwumve mbabwize ukuri. Icyamamare ni njyewe bazi. Iyi bakuzi inkuru zindi. Akoreka nkubaze ikintu kimwe. Mukaragere mbanze. Umva bro twubahane. Akose mwaruzingo mwe mwaretse mwazanga kubereka sample ku ndiko y'utuntu twanjye. Muri biri mubangamba muri kuvuga ibi. Hawe se ushaka kutwereka iki? Njye ndashaka kubereka uburyo tekinike nziza zo gutereta. Reka bagiye bagita bakuvuna umugongo, n'umuva kuvana n'umusatsi. Wabereka nkwereka ubu utuntu two gutereta tuzi. Wowe ukaba wangire ka kanama ngo kugenda ugahita umanura ijipo y'umukobwa yambaye cyangwa se ipantaro. Kanyereke ubikore. Umukobwa nitubona abyemeye. Nanjye ndahita mbikora. Njye nizo tekinike zanjye. Ubundi tugende njye nkwereke utuntu nikore. Tugende kureba ka gakobwa. Tugende. Murimo satani. Rono. I don't want peace. I want problems always. Agiye kuma sample yuko nyereka uburyo batereta. Dore umukobwa dore nguriye. Okay, nuriye. Jesus. Mwere kuru ni kare utuntu twanjye cyamamara ubundi nimanutse. Ngaho genda unyemeze. Okay, reka nkwereke ubundi nkwereke njye uruziga reka nze nkwemeze. Kujye n'ahandi hantu hose tuzahura n'undi muntu. Uzajya unyumva uvuga turiya muntu n'uwa. Nze nkwereke utuntu nikorera. Reka mbwire, ngenda nkubwire. None se musaza mu nzira aho nabiyamye. None se biratangira nkamubaho. Katonda wanjye. Kwitekerezaho mwana ndi bize. Assalamu alaikum wa alaikum barakatuh. Niko hanyuma nkashaka kubaza reka mbwire. Gahunda. Tereta twumve. Gateretwa n'iminsi wa mbese, none se kuba nawe ufite gahunda yo kugutereta ni ngombwa ngo uhite utangira? Ngo watabi. Ese uri kumbaza iki? Njyewe nigeze mvugana nawe? Ndakubaza ibijyanye n'ubugingo, hari ikintu ufite? Ngo nkubwire Kedasi witonde nk'umushiki wawe. Amaze imyaka 6 ashaka umugabo umutereta, utaza none ko kwanga kumutereta. Ahubwo si ibintu byaciyemo. Byaciyemo ambesire, byaciyemo akaba mfashe gutya nkaho nibye. Urumva nkubwire, nakubwiye ngo ntabwo uri buducike, mushiki wanjye uramutwara umugire umugore. Ariko reka manze mubaze ikintu kimwe ambesire, ngo ni mu bicu. Mubaze ikintu aho ngaho. Reka manze mubaze ikintu kimwe, niyo wifata ukambwira ngo mushiki wawe ngomba kumushaka, ndakubwira ko nshaka umugore. Umva, wagira wavuga wagira, ntabwo uri buducike, uramutwara. Njyewe ndi kwiga gutereta, sinshaka gushaka. Umva nkubwire Kajyarugo, ntabwo njyewe uri buducike, uratwara mushiki wanjye umutware umugire umugore. Ntawe nshaka. Okay, niba utamushaka ngo turagusigarana. Ariko reka manze nkubaze ikintu kimwe, ushaka ko nereta mushiki wawe? Jya vuba ahubwo. Reka noneho reka nkumvishe uburyo ki ngiye kumutereta, ukumva n'uburyo ki turi buhite. Ushaka ko nereta mushiki wawe? Jya vuba. Ushaka ko mutereta? Ahubwo muterete we gutinda, urabona ukuntu gutegereje. Bite sheri? Ndashirira amenyo. Tuza, uyu mukobwa ni kameze ubwo yatangiye kugukunda. Ariko kubwira umuntu ngo ngashira amenyo, urwo ni urukundo rurimo aho ngaho. Oya, ubundi mushiki wacu ni umwana mwiza, agira imitoma, inge ni imitoma yiwe. Ahubwo se rata wumva, rata nkubwire muko. Akoroka mu giti cy'avoka gifite metero 100. Ibika agahanga, umusatsi, ururimi n'amenyo byose ntihagire na kimwe usigarana. Reka mbwire, ngenda nkubwiye. Ako siba. Ariko mubwire se. Ariko rero nawe sibwa tuzibishije twese tugahita tuziba. Umva nkubwire, waziba wagira gutya, koresha uburyo bwose bushoboka uterete mushiki wanjye akwemere. Ariko reka mbanze nkubaze mu bicu, ninamutereta? Ntabwo uducika. Ntawe ndi buterete. Uramutereta. Ntawe nereta. Ugomba kumutereta. Reka nkubwire na njyewe kandi mukanya murabona n'ibirango shana mu bicu. Nyiri imatiza ngo nerete mushiki wayo, ntabyo nshaka, ibyo ndumva nta soni ifite. Mbese we ntabwo ushaka gutereta? Njye ndashaka gutereta, ariko kugeza aka kanya uyu mukobwa ntabwo namutereta. Reka uyu nguyu yagukunze. Ugize ngo iki? Gukunda umuntu rero ni ukumubwira ibintu nk'ibi ngibi arimo arambwira. Mbese ari kukubwira ibi? Umva nkubwire, mushiki wanjye ukunda bitandukanye n'abandi bakobwa. Yaguhaye urushyi, rero ni umutoma wa mbere wiwe. Are you playing? What type of Ahubwo uriya mukanya mba nkubwire, nimumara kubana ngo utegwe hakiri kare, azajya guha ingumi buri gitondo, umugire buri gitondo, niwe mutoma wiwe. Noneho reka nze nkwereke, ngiye kumutereta bwa mbere na nyuma ariko mpite numva akantu keza agiye kumbwira. Vuga ngo ugiye kumutereta ubundi tumutwara. Biterata sheri. Ndashirira umutima washizemo amaraso. Umva mbabwire, ndatashye. Jesus. Ntabwo wancika utantereta ariko. Tereta mushiki wanjye umutware, nta kindi musaba. Umva mubaze ataraju. Ese ubushatse kuvuga iki? Nyine nzibaho. Jina la Yesu ndebe.